Reka twinjire mu ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport, kimwe mu bintu byanshimishije muri kuko kuwa mbere nababwiraga nti niba hari ikintu nifuza mu buzima bwanjye, ni uko twazagaruka tuvuga ikipe ya Rayon Sport harimo amakuru ari positif. Rwose n'abariyo ntekereza ko buriya hari igihe kigera ukabwira umuntu ibintu byinshi nyine biri négatif, akagera aho ngaho nawe akaba dégoûté, akaba atakiryohewe no kumva amakuru y'ikipe ye. Ariko ubu ngubu muri Rayon Sport harimo amakuru meza, navuga ngo ni urusobe rw'amakuru atandukanye. Ariko ameza abareye ubu ngubu bishimira ni uko Fall Ngagne, Ndikumana Asmani bafashe akavidewo mu myitozo, akavuga ati: "Ngewe ndi Fall Ngagne, I'm back, nanjye ndi Ndikumana Asmani." Hanyuma ikipe ya Rayon Sport tuyifiteho amakuru yo kubaganiriza meza kandi menshi. Duhereye mu Nzove mu myitozo. Nicyo nshaka rwose. Nicyo washaka ko duhera aho Dufollowinge ngaho. gutyo, yego. Tuyinjire neza cyane. Ejo abakunzi ba ruhago, abanyamakuru n'abandi bose bari batumiwe mu Nzove bagezeyo, ariko imyitozo yo mu Nzove ejo, itegeko nta kintu cyo kurecordinga nyine, gufata amavidewo n'ibindi. Telefone zari byari zasigaye. Zari zabujijwe. Hanyuma imyitozo yo ku munsi w'ejo, abakunzi ba Rayon Sport bayikurikiye, abakinnyi bose bari present, bose bahari. Ibyavugaga ko Abedi atakoze imyitozo ntabwo ari Abedi byo. ngiye kukubwira abatari bahari. Abakinnyi bose bagombaga kwitabira imyitozo bari bahari. Abedi yari akiri i Burundi. Abedi byari bisupposé ko arara ageze mu Rwanda muri uyu mugoroba waraye mu Ariko ijoro navuganaga na manager Arno mu kanya, ambwira ngo yahageze. Yahageze. Oh. Nibyo, kuko njyewe navuganaga nabo mu ma 3:40 atarahagera, ariko yarahageze mu Rwanda. Abedi uyu munsi arakora imyitozo. Undi mukinnyi utaragaragaye ni Gloire. Gloire yagize ikibazo cy'imvune muri match ya APR, n'uyu munsi yari kujya kureba muganga. Ari Tambwe. kujya Tambwe Gloire. kureba Rutamu. Rutamu. Yego. Akajya kureba uburyo yamufasha muri physio. Tambwe Gloire nawe ntabwo yitabiriye imyitozo. Ku munsi w'ejo rero imyitozo yo mu Tambwe Nzovu ngo yagize, ngira ngo ni clavicule, ngo afite Clavicule. ikibazo Urutugu? cya kano Cy'urutugu. cy'urutugu mu kuboko. Clavicule ni igufwa rya rino hano. igufwa Umuntu ryambukiranya. Kandi ni cyane. joint. Muri joint ni muri hariya joint, mu ruteranyirizo arababaza. nyine, yego. Ntarababaza. Tambwe Gloire nawe ntabwo yakoze imyitozo kubera ko afite ikibazo cy'uburwayi. Abedi, amakuru meza no ku uyu munsi ari bukora imyitozo. Undi muntu birumvikana utaragaragaye mu myitozo, n'ubundi tugiye guhita tubijyaho, ni Sheri watandukanye Na Mohamed Rayon Sheri Sport. watandukanye na Rayon Sport. Nawe Abandi ntiyakoreshwaga, twarabivuga. Muribuka tuvuga uburyo bakina DK, Sheri na Ganijoro akaba Na aribo Ganijoro bajya bakaba hanze, aribo bajya hanze. badakoreshwa muri DK. Badakoreshwa, yego. Wabonaga ko rwose batari muri gahunda. So icyashimisha abantu rero ni uko ku munsi w'ejo bita Fall Ngagne ndetse na Asumani Ndikumana bakoranye imyitozo n'abandi. Nabajije, ndabaza nti: "Nta myitozo bakoze ku ruhande?" Oya, bakoranye na groupe Full. yose muri rusange, bakora imyitozo iri full. Hanyuma muri iyi myitozo icyashimishije abareyo ni uko Fall Ngagne yatsinzemo ibitego bibiri. Aratsinda cyane. Urimo urabyumva? Imyitozo aratsinda Muri iyi myitozo yatsinzemo ibitego bibiri. Hanyuma uwo bita Asumani. Asumani Ndikumana atsinda igitego kimwe Amaye. muri bya bitego bibiri bya Fall Ngagne, amuha na assist. Ni ukuvuga ngo Ubusatiri ni nk'aho barekirisa ubusatirizi bushya. Ubusatirizi bushya. Noneho ndabaza nti: "Ariko mu myitozo bakoranye n'abandi nibyo, ariko se murabona ari abakinnyi bo kwizera ko bazagaruka?" Wenda bagenzi babo ko bazi ko bari bafite ibibazo by'imvune, mukabagendera ntibabererekaga. gahoro, byari bimeze bite? Barambwira bati: "Ikipe ya Rayon Sport, aba bakinnyi bakoze imyitozo bombi yose kandi neza." Ariko Rayon Sport yo ubwayo ku rubuga rwayo, muze kureba kuri Instagram, yapostinze nyine ko ibitego byagarutse. Bavuze ati: "Ibitego byacu byagarutse." Ariko amakuru nabaje, noneho nabaje abatekinisiye nyirizina, ndababaza nti: "Aba bakinnyi uretse kuba bagaragara mu myitozo bari ku yihe level?" Bambwiye ko Fall Ngagne, nk'umuntu umaze umwaka wose atajya mu kibuga, kumurisika ngo bahite bamushyira muri match ya AS Kigali atari ibyo kwizera. Niyo yajyamo yahabwa iminota 3 n'5 yayindi Mike mike. Mike mike. Asman arakora imyitozo hamwe n'abandi, yababaye akaboko, baranakabaze. Kuriya kuboko kurarambutse. Na cicatrice zirimo. N'inkovu iragaragara. N'inkovu Ko iragaragara. harimo ikintu giciyemo hano rwose, ubona ko ariho babaze. Ye, na gutya no Yego, kubona Yego, akabari ahantu kari mu nkokora. badoze. Ahantu badoze. Ubona ko So, ari kugenda akira nyine nawe. Imyitozo arayikora, ariko we bavuze ko rwose kuri choix y'umutoza ashobora kuzahabwa iminota ifatika. Ntabwo ari wa mukinnyi wavuga ngo 100%, ariko we ashobora kubona Aravanse kurusha yabona Fall. iminota 30 muri match. Erega urumva ukuboko n'ivi ni ibintu bitandukanye, kuko bariho baranateganya ko kuri Asumani ngo numvaga bavuga ko bashobora nko kuba baramutumirijeho. ikintu cya protection, bavuga ngo bashobora kuba baragitumije i Burayi, ngo ashobora kuzajya yambara n'abakinnyi b'i Burayi bambara, ku buryo gikomeza kumobiriza igufwa. Ni ukuvuga ngo hagize n'umukoraho bitagenda ngo bimutoneke, wenda ashobore kuba yababara cyangwa se anituye hasi ntagire ikibazo. Yego. Uvuga ngo rero aba bakinnyi ba Rayon Sport bagarutse, abakunzi ba Rayon Sport mubishimire ko rwose bagarutse, ariko ntabwo twabizeza ko 100% bazajya mu Bahari. kibuga. Nko kuri Gusa muri Fall Ngagne. match ya AS Kigali bashobora kuzagaragara ku rutonde rw'abakinnyi batoranyijwe muri uwo Nko mukino. kuri Fall Ngagne, ubundi muganga Claude, team physio wa Rayon Sport, avugaga ko urebye rwose mu mpera z'ukwezi kwa 11, ubundi neza nka Fall Ngagne aracyabura neza neza ngo agaruke nka bibiri byuzuye. Ibindi byumweru 2. Ibyumweru 2. Nka 2. Nko mu kwa Ni ukuvuga 12 ngo nibwo kwa umuntu 12 yamutegereza. azaba aguruka. Rwose mu ntangiriro mu matariki nk'atanu z'ukwa 12 nibwo ngo azaba ari tayari akeba. Ubwo rero abantu bakavuga bati Fall Ngagne umunsi azaba ahari, Asumana ahari, abantu barifuza ko Rayon Sport yajya yataka. Ubundi muri kamere, Abedi ameze ubundi muri neza ijana DNA ku ijana. ya Rayon Sport ni abataka babiri. Baba ari babiri. Ni Kasirye nande? Na Diarra. Na Diarra. Ni Zapi nande? Zapi. Na Biri. Na Na Biri. Biri. N'abandi benshi cyane. N'abandi benshi Ubundi muri bagiye kamere ya Rayon ni abataka babiri. Ba Ni Kamara ukuvuga nibo ngo babaga bari ni kumwe n'abantu. Asumani na Fall Ngagne, uruhande rumwe ni umuvandimwe Tambo witwa Gloire. Basane Gloire ari ku rundi, uwo bita Abedi Beda ari mu ayigabura. mugongo wabo, Richard ari aho hafi, urumva? Abona Abanyarwanda Ngo bari bagafata ahasigaye. gushaka nimero 6 utarabaho, bagashaka na gatatu w'Umunyarwanda. Bakoze muri Marine bashaka Amani, barabwira ati Amani azasimbura Claude. Ari gutegurwa. Buriya umuntu witwa Claude, umuntu witwa Ruboneka n'umuntu witwa Clement muri Almehar, uwo bita Dari Bari Kongo yamaze gusohoka. kubatanga ku rutonde kera cyane, aravuga ati tugize n'Imana tuje gukinira mu Rwanda, Nzaba mbareba. aba bakinnyi niyo Noneho mugabo Claude muzabirebere. Nige na Clement n'umuvandimwe Ruboneka John Bosco Rukuba Inkondo, bataba abakinnyi batatu ngenda bashaka mu ikipe ya Almehar, narabatoje ndabazi. Ubwo rero muri Marine bari kuvuga ko Mani ashobora kuzaza gusimbura niyo mugabo, ariko rero ngo ikeneye gatatu rwose uza gusimbura umusore. Mu gihe rero se Noneho muri axe, Emery na Youssou Diagne kuri kabiri Kabange, bakavuga bati nitubona gatandatu na gatatu kuri iyi attaque y'izo nkuba, kwisha maneno. Retour bizaba ari biteye ubwoba. Nibyo, Asumani ndetse na Fall bagarutse, twanabaganiriyeho. Ariko kandi umwe mu mitwaro Rayon Sport yari ifite harimo kwibaza bati aba batoza ko bagiye, aho ntibaza kutujyana mu nkiko? Cyane ko n'ubundi bari bagifite ibibazo by'umutoza Robertinho, bikajyana na Jaro. Kugeza ubu ngubu ikipe ya Rayon Sport ihagaze he kuri Robertinho, ihagaze he kuri Azuzi ndetse na Mohamed Cheri bamaze kutubwira ko Ku batandukanye? munsi w'ejo Rayon Sport yakoze deal ikomeye cyane. Rayon Sport murabizi ko yarezwe, irerwa na Robertinho, iregwa na Adulayi Jaro. Rayon Sport yashyiriweho ibihano byo kutemererwa kugura abakinnyi guhera mu kwezi kwa mbere kwa 2026, kubera ko yatsinzwe nyine urubanza rwa Robertinho ndetse n'uwo bita Adulayi Jaro. Hanyuma Rayon Sport yari ifite ibibazo byayo biri interne by'uyu munsi, birimo ikibazo cya Afahamia Lotfi, Azuzi Lotfi ndetse n'uwo bita Muhamed Cheri. Muhamed Cheri nabonye ko ku rubuga rwa Rayon Sport banditse ati twatandukanye à l'amiable, mu buryo bwumvikanyweho. Muhamed Cheri ngo ntiyigeze agorana cyane, yabwiye Rayon Sport ati hari ibirarane mu ndimo by'amezi 2, urumva ni uku kwezi kwa gatatu twatangiye kwa 11, nanjye kuba nicaye hano ntakina no muri deka ntajyamo birambangamiye Ubundi kuri se ko carrière bari yanjye. bamuzanye gukina? Urumva arababwira ati ntabwo nirirwa ngorana, muterure amezi 3 yanjye muyampe, n'ubundi n'ibirarane byose birimo. Rayon Sport iravuga ati uyu mugabo ni imfura, nta kibazo, n'ubundi yari ahari, twamuhaye licence, twamuhaye amasezerano, uko byaba byaragenze uko ariko kose, Rigoga ibyo bibazaga Bagomba gukurikiza bagomba gukurikiza icyo amasezerano avuga. Baravuga bati n'ubundi twari tumurimo ibirarane, reka tumuhe amafaranga ye yigendere. Yigendere. Uwo bita Muhamed Sheri yahawe 3000 3000 by'idolari ku meza. by'idolari kuko yahembwe 1000. Ubundi arababwira ati tuwacane wazima. Ikipe ya Rayon Sport ijya ku mutoza wungirije. Iramubaza ati: "Wazanywe Azuzu. Azuzu, wazanywe na Afahamia, nawe muri dosiye y'abantu bashaka kujya kurega Rayon Sport urimo, tukwihorere ujyanirane na mugenzi wawe?" Azuzu aravuga ati: "Njye sinkunda imanza kuva navuka." Ariko buriya ntekereza ko Azuzu yavuze ati: "Njya kuza aha n'ubundi ko na perezida yigeze kwideclarara, turiya muntu ntitumuzi." Muri press conference tuti ko twamubonye yambaye jezi ya Rayon mu myitozo, ati: "Twe ntabwo tumuzi." Umusaza yarebye aravuga ati: "N'ubundi aba Aravuga ati: bantu." "Ntago ngorana namwe, ntimwari mwigeze munyibonamo, n'ikimenyimenyi mwazanye Feruzi nanjye mpari. Nimunyihere amezi yanjye 2 y'ibirarane nigendere." Rayon Sport iravuga ati: "Turakwishyura direct." Ndabatambika nanone bitatu ku meza. Bitatu ku meza, ati: "Turarangizanyije ibibazo biri interne bya Rayon Sport by'uyu munsi." Biba birakemutse. Rayon Sport isigarana ikibazo cya Robertinho na Adulai Jalo. Rero Ruth, abantu kumenya ko Robertinho yishyuwe ntabwo bikiri inkuru, ahubwo amafaranga yo kumwishyura yavuye he? Niho nagiye guperereza. Aho ubundi Ndabaza, ndinjira. Niho nashakaga guhita nkujyana kukuransa ko Robertinho yamaze kwishyurwa. Yishyuwe 22,500 y'amafaranga 500 y'amadolari. Byamaze kurangira rwose. Byarangiye, Robertinho amafaranga ye yayabonye. Kandi bakaba bishyuye Ceri, bakishyura Azuzi. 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 Yego, nawe akagenda. Ikipe ya Rayon Sport uru rufaranga yaruvanye he? Yaruvanye. Arwita urufito. Uru rufito rwose. Iyi nkuru iratangira ari inkuru y'ibibazo bimaze iminsi biri muri Rayon Sport by'imibanire n'imikoranire hagati y'urwego rwa board ndetse n'urwego rwa executive. Ikipe ya Rayon Sport, murabizi ko abantu twese twavuze tuti ba Muvunyi baravuga ibi, kwa Tadeyo bakavuga ibi. Buri wese yagiye agaragaza uruhande rwe. Kwa Tadeyo baravuga, kwa Muvunyi nubwo batiporononsha, ariko byibuza inyuma y'amarido abantu bari bazi ikirimo. Axel, urabizi ko twageze igihe tukavuga tuti leta niyo yagakwiriye kujya muri iyi Rayon Sport ikabafasha kumvikana. Muvunyi na Tadeyo bamaze iminsi bahura, ayo makuru ngira ngo mwarayamenye. Bararebana bati: "Noneho reka rero tubafasha." Byakunda ko iyi Rayon Sport mwayiyobora mu buryo bwumvikanyweho, mukikemurira ibibazo. Kubwira kuyivamo byari bibi cyane kurushaho. Ubu cette fois-ci noneho yaba igiye Burundu. Jean Fidele nako Tadeyo: "Nari nyiyoboye ku gatuza mpatana, baramutse barinze kudushakira igisubizo, sinzi ko nanjye icyo navunikiye naba nkibonye." Ngo bahise bavuga bati: "Twebwe igisubizo twakibona mutiriwe mudufasha, twebwe igisubizo nk'abagabo twakibona." Baravuga ati: "Noneho niba mwakibona, tubahaye rugari, nimushaka igisubizo." Nizo nama mumaze iminsi mubona ziba. Ziterana. Ziterana. Bya bintu. Meeting, abandi baganirizwa nyuma, babwirwa kuri telefone, ariko ni ibiganiro byitwa tête-à-tête. Abantu barimo barahura ni Muvunyi na Tadeyo. Ariko ni nabo bakwiriye Urimo guhura. urabyumva? Ni nabo bakwiriye guhura. Bya bindi byo kuvuga ngo ba bantu Kanaka arazana badushagaye na ngo kanaka. batwungirije ibyo, baravuga bati: "Ubwinshi bw'abantu nibwo buyobya ibintu." Aba bagabo bahisemo kuganira tête-à-tête, avuga ati: "Mpagarariye urwego, Nawe nawe uhagarariye uru rwego."